Oh, fashiki. Nanjye gusaba akazi hano ariko nashaka kubanza kuvugana na boss. Shyiramo dokima aho uyandike hano. Boss washakaga rero n'uyu muricana. Je suis un peu plus de temps. Mu by'ukuri ndabizi kuri umuntu ureba kure kuva kera. Njye ubwo nakwirukanaga narikeneraga. Wowe uhita ubifata seri. Waratsindaga. Mu by'ukuri yari joke. Cy'akazi ntabwo byari byoroshye kuko hari benshi bitakunze. Nitwa Kamikazi Liliane, washinzwe abakozi muri company. Uyu munsi turakira abakozi bashyashya muri company. Tugiye kwivuga. Murakoze. Murakoze. Nitwa Mugabo Robert, abandi umukozi mushya. Kumwanya wa IT office. Akoze. Nitwa Munezero Pisto. Nandi umukozi mushyashya ku mwanya wa accounting. Murakoze. Nitwa Kalisa Freddy. Nandi umukozi mushya ku mwanya wa senior manager. Murakoze cyane. Hari ibibazo twateguye, tugiye kubikora mu matsinda, buri tsinda ricara ukwaryo. Ubona umwana yabikoze neza, icyo mwicaye ni sawa. Yatwaye impapuro, hanyuma musubire ibibazo. Cyangwa umuyobozi wa company aba akwiye gukorera abakozi kugira ngo
batanga umusoro muri kampani. Ni iki umukozi aba akwiye gukora gukorera umukoresha kugira ngo atamwirukana muri kampani?
yahombye kubera kubura ubwenge. Twumvikane, mureke twumve ibyo mugenzi wacu avuga. Ntabeshye, njye ubwo nazaga muri ino kampani asanga bose ari we muyobozi w'iyi kampani. Nahise ntakaza icyizere, numva ko ntazabasha gutsinda n'ikizamini kabisa. Burya itabaza rimwe ryabasha kwirukana umwijima ku buso bungana na hegitari yose. Bose bato ko isi ntisakaye, buri wese yanyagirwa. Mwarakoze ku makazi. Mwakoze gukurikirana video ya Idea Family. Ntabwo dukora video gusa, ahubwo turi guhindura ubuzima bw'abantu. Gukanda like kuri Facebook na subscribe kuri YouTube ni umusanzu ukomeye kuri twebwe. Ni kenshi abakozi bajya impaka n'abakoresha babo ku byerekeye imyambarire, ndetse bamwe bakirukanwa ku kazi bakoraga kubera ko banze kwambara imyenda bategetswe. Ese ni iki kiba gikwiye gukorwa mu gihe umuntu agusabye kwambara imyenda ihabanye n'indangagaciro, kirazira n'umuco bikuranga? Sharon yanze kwambara nabi bimufasha gutangiza kampani yiwe. Nawe haranira kwiyubaha, haranira uburenganzira bwawe. Icyitonderwa, iyi video ntabwo igamije kwigisha abantu ko kwambara minari bibi, ahubwo igamije gushishikariza abantu kugira amahame abaranga. Kuko muri iyi si iyo udafite amahame akuranga, umeze nk'umuntu uri kwizengurukaho mu ihuriro ry'imihanda. Kanda share, wohereze iyi video ku bantu bagize ibibazo nk'ibya Sharon. Ahari yahindura ubuzima bwabo. Rendezvous ni buri wa kane muri video nshyashya. Idea Family, turabakunda.